Ti bakunzi banyabeke iwacu filme dukomeza igano cyacu tubona nganire ngira ngo ayo kutubwira ko abantu bavuye muri byura kwera intambara ya FDL ikaze kuri nyabeke iwacu filme. Ya murakoze kandi nimugoroba twarimo tubiganiraho babwira ukuntu 96 intambara yatangiye kuko twahunze 98 ariko intambara ya mbere yabaye 96. 96 twari twabisubiyemo mbabwira ko habaye ibintu za z'imitwe yari itangiye ikuraho mu butu hanyuma haza kuzamwo faze ya kabiri yaje gukuraho Kabila Muzehe ari nayo intambara twahunze twahunze 98. Noneho rero intambara ukuntu yatangiye nkuko mwarimu bitubajije ibintu byo muri byura ni ibintu sene ndende ni ibintu biremereye cyane bisaba ko abantu baganira ni ibintu byofata byafata igihe kinini cyane kubera ko kuvuga byonyine uko abantu bahunze tutavuze ukuntu abantu babayeho muri byura ni nk'ibindi tuba dusimbutse ariko kubera ko byose tutobivuga kakanya turagerageza tugende tuvuga ibishoboka. 98 rero habayeho gukuraho hariho ibyama byari bitangiye gukuraho Kabila Muzehe hari chama cha RCD twakivuze hari chama cha MLC cyari kiyobowe na Jean-Pierre Bemba hanyuma Congo yose yinjira mu ntambara. Ndatekereza ko ico gihe ari ico gihe twebwe twageze ibibazo bisumba ibindi buriya muri byura hateguwe genocide yarateguwe kandi igerwaho ariko kubw'amahirwe y'Imana iburizwamo uvuze ko hateguwe genocide yateguye gute mu buryo bavuga ko abanyamurenga ari abantu ki muri byura intambara imaze kuba kuko yatangiriye muri za Kivu ahantu hose hari abanyamurenga barishwe ndetse n'abatutsi muri rusange ndetse buriya muri Kongo hishwe n'abantu bafite ishusho igaragara ko ari beza bakabita bose abanyamurenge buriya barishwe twe muri byura rero mu kwezi kwa gatandatu njya nibuka nico gihe nari nashatse amaze gushaka dutegura kuko amashuri yacu yasaga nayagize ibibazo abarimu bari bagiye kure dutegura gahunda yo kujya gushaka ahandi twigira mu kwezi kwa karindwi njye nagiye gushaka Muzehe yari yambwiye ko ngomba gutegura uko nzajya kwigira Ubumbashi cyangwa nkajya kwiga Kalemi kuko abanyeshuri benshi baza baje Kalemi abandi bakaja i Ubumbashi. Njyewe rero njya gushaka uburyo kuko inka zari mu biraro uburyo nakwitegura hagati aho ariko ngeze mu kiraro ndesida kujya kwiga i Kalemi ndagenda njya gutegura mbona uko abandi bahaye babitegura nk'ibisanzwe nanjye mfatana n'abandi tuje Kalemi gushaka ishuri ryo kwiyandikisha turaribona ariko tugeze Kalemi mu by'ukuri twasanze hari umutekano muke hariho abasirikare batubwira amakuru y'intambara ko yabaye ati none abanyeshuri mwirinde kuba muraha twariyandikishije mpita ngaruka njye winje ahantu bita ngo niruhanika hari inka subira mu biraro sinibuka igihe twahamaze ariko muri ico gihe twaje kugira ikibazo cyo abasirikare bari bavuye Kalemi bagiye muri byura baje gufata umuhungu umwe baramurasa arapfa ni naho twamenye amakuru ko ibibazo by'iwacu byahindutse duhita dufata gahunda yo kuba dutuye mu kiraro na nyuma yaho nko mu minsi mike nabwo baje kutubwira undi muhungu w'abazigaba ngo ntitebutsi ndetse ise n'abarumuna na ise n'abandi baguye Kalemi nawe bamwiciye icyo gihe mu nzira tubonye umwuka umaze kuba mubi njyewe n'abandi sinibuka abantu twari kumwe iminsi ita imaze gucamwo twahise tuva mu biraro dusubira muri byura mu rugo nageze muri byura nza mbyibuka ari kuwa kane nijoro kuwa kane nijoro mu gitondo kuwa gatanu byura yose yakoraga amasengesho ni ukuvuga ngo muri byura communication yaho kwari ugusenga
urumva bari bagihuje bakigendera ku murongo umwe muri zura niba hari ikintu gikomeye cyatumye tekereza ko n'uyu munsi kikidufasha muri zura bari umuntu umwe ikibazo cyazaga bose bakacumva cyo kimwe bagiraga umunsi bitaga ngo wa gatanu nabo bandi bakongomane twabanaga bitaga ubwoko bw'abatabwa bakundaga kuvuga ikintu iyo cyabaye bakavuga ngo tuzareba imana yanyu ku wa gatanu bari bazi ko abanyabuzura ku wa gatanu bari bufunge kandi bose kandi ikintu gisekeje muri ibyo bintu rero kinasekeje kiratangaje buriya amafungo y'abanyabuzura yose n'abasinzi bakoraga amafungo ni kuvuga ngo ntibizakoraga abakristo gusa n'abantu nzanibuka hari umugabo umwe sindi buvuge izina rye ariko yacuruzaga Kanyanga ariko muri ico gihe yaravuze ngo nawe arabihagaritse agiye kuzoza akora amafungo uwo munsi rero kuwa gatanu zura yose yiriwe mu mafungo irimo isenga isengera izo ntambara ni nabwo hagaze nko mu masaha 9 saa 10 kibuka nibwo rukore bakundaga kwita madowadowa ubwo niwe warebaga kalemi nico gihe yinjiye muri zura agera muri zura nza nibuka yageze haruguru rusengero rwacu se madowadowa icyo gihe yari muri leta cyangwa se yari mayimana icyo gihe yari muri leta niwe wari ukuriye umujyi wa kalemi yazanye ingabo nishi zirahuruka twari tugiha dusenga ariko abantu bawe basoza bahagara haruguru rusengero abantu babona ku mwuka wahindutse nuko uwo munsi urarenga ariko abantu bafite ubwoba bwinshi kuwa gatandatu rero mu gitondo ari naho navugiye ko genocide yaba iwacu muri zura buriya abanyazura ni abacika cumi zura genocide yarateguwe iruzura hasigara gusa kuyikora imana iratabara twebwe turi mu bantu babonye ukuboko kw'imana hakurya tuba twumva ngo inyanja yacitsemo iyo tubivuga abantu bo bazagira ngo ni komenti ariko twebwe twiboneye ibitangaza kuko twahoraga muri zura tugendera ku bintu bisa n'amahanuzi nabuke mu ijambo se cyo gihe nk'abantu b'abahanuzi bari bazwi bafite amazina n'ibandi n'abagabo benshi kandi usare ibintu biratandukanye bari abagabo bakuru harimo nka Marehemu Butunira harimo bamuze bigaraba yaguye Rubumbashi Butunira we yaguye ino mu Rwanda hariho data yitwaga Musabyi hariho gaba Kamunege ni benshi ni abantu benshi hariho ba Musese hariho ba Muringa bapfuye mbere ariko ico gihe hari hasigaye bakeya barimo basenga abandi bamwe bari baraje mu Rwanda abandi ndetse barapfuye ariko nanone ico gihe habaga ubuhanuzi buvuga ko zura izagera igihe ikamara iminsi itatu iri mu mwijima ngo abana ngo ababyeyi ntibonse abana ngo abantu ntibabashe gukaminga noneho ukibaza ikintu kizaba cyabaye kuvuga ngo noneho umuntu ntahaye yonsa umwana ukumva niki gitangaza kandi ntubishire mu kuntu bizaba bimeze ukibaza ati se none ngeretse ari uko kugaruka kwa Yesu bizaba bimeze ariko ibyo bintu nkubwiye byahanuwe mbere ariko tuza kubibona uwo munsi kuwa gatandatu mu gitondo ni umunsi ntazibagirwa kuko nari mpari narabyutse mu gitondo mu rugo iwacu iwanje nzamukangira kwa Muzehe mukanya haza n'abandi twanganaga n'abandi baturuta baje kumbaza amakuru yuko nari narayenje nijoro twicaye baratubwira ati baravuga ko hari abasirikare baje bavuye ahantu bita ngo ni ku izone ku iposita niko twahitaga hari hatuye cyane abantu b'abaheto umuryango w'abaheto n'abatwara igice kimwe baravuga ngo baje twasohotse mu nzu dusanga abantu ahantu bari bicaye ku gatorero b'abasaza umugabo umwe aratubwira ati noneho ejo mwumvise amatangazo yavuzwe ntiyakagira abantu bahunga mu muhana kubera ko nibahunga muhana muzaba musa n'abateje umuhana kunyagwa njye ndababwira n'abandi bahungu ndumva ndushye cyane narayenje nijoro mvuye mu nzira iva Kalemi kuvuga ngo banikoreze imizigo ndumva ntari bubishobore tugiyewe ndahunze ariko duhungana n'abandi abandi nabo binjira mu mazu birukira mu mazu bahunga
twe twaragiye turambuka ahantu hakurya gukya kugasozi turuhagarara injiye ari ukurasa nuguva ngo umuntu wirukaga wese bararasaga ah uwo munsi twe twafushije abantu bagera za umwana wacu w'ikizingo uwo munsi bafata abantu hafuye abantu batari munsi none ya 20 simbibuka neza ariko hafuye abantu benshi twaje gakumenya makuru ko abantu bahaye bapfa ibintu bimaze gukomera twe twarahunze tuja mu gihuru abandi nabo barafatwa hafi mu mihana yose nuvuga ngo bafata muri byura bahereye ku muhana ubanza wa kizingo no ku muhana uheka nuvuga ngo bakoze umuhana ubanza uva kareme n'ujamo uheka abariyo baheramwe gufata abantu nuvuga ngo abantu bo hagati bose uke mu ijambo bafataga babikoreza imizigo bafataga barabafataga bose bakabakusanya bakabajana mu rusengero igirutu kubica ni ubwo twari tutaramenya ko ari gahunda yo kwica ariko byagiye kugera ni mugoroba wa joro tumaze kumenya ko ari gahunda yo kubica kuko twe twari twahunze nitwe twabonye sene y'ibyabaye kuko ako kanya bisha abantu ntovuga kuko ni benshi ariko no muri abo harimo umusaza n'umukecuru n'uwo yari afite n'umwana bahise barasa ahantu bari bicaye hari umuhungu w'abahiga nawe barasiye hirya n'abandi hari abagabo babiri bakuye bo mu bandi babita ngo ni abasirikare nk'uko abantu bahohoterwa bahita nabo babica uvuga ngo iri hohoterwa turimo kubona ubu si ikintu abantu bari mu kushaka ngo kukivuga nk'aho cyatangiye none ni ibintu byatangiye urwango rwo kutwanga rumaze igihe muri Congo en fait uwo munsi bafashe abantu kuwa gatandatu ngo haje kuba saa 10 Imana itabara abantu bari bahunze kuko abandi bose bari bamaze kwegera ngo bashizwe mu rusengero Imana igusha imvura idasanzwe none bahitaga bafata aba bandi bose bafashe barabakumanya bose babajana ku izone ahantu bitaga ku izone babakumanyiza yose byura babashira mu mashuri abandi babashira mu makanisa abandi gabasigaye turatabanya nguko kuko nuvuga ngo byura umupango wa genocide warateguwe uruzura usigaza gusa kwica Imana ikiza abantu ariko ubundi abantu bo muri byura barapfuye bacika ku icumu ariko gahunda zose zo kubica zarakozwe kuwa gatandatu rero twebwe twari twahunze twahise tujagwa mu bihuru bukeye mu gitondo ari ku cumweru nawe utekereza ku cumweru tuzatubisubiramo uko habaye umunsi ku cumweru byura yose nta muntu utera nta ngoma yumvikanye nta kidari kivugwa nta korari ririmo noneho icyo gihe bafashe abantu urumva babafashe mu masayini abantu benshi bamwe bari mu mirima baza bafata abana bakabatwara ba nyina bari mu mirima ugasanga abandi nabo babafashe abana iyo batawanyikiye bahunganye n'abandi habaye umwijima umuntu adashobora kuvuga uko byari bimeze ababyeyi bigeze kubura abana bigeze kubura ababyeyi iminsi itatu irashira ababyeyi bonsa badahaye bonsa inkagabyo urumva ko ntawagiye gukama byagabyujuje bwa buhanuzi bifata nuvuga ngo uwo munsi kuwa gatandatu nimugoroba abantu barafashwe barajanwa barafungwa abandi nabo turahungwa mu gitondo cyo cumweru tuzinduka twese mu gitondo karikara bari bahunze kujya kureba mu muhana niba hari abantu basigaye ikintu twahuye nabyo ni ibintu umuntu azavuga ukumva biteye nk'agahinda njyewe ndi mu bantu bageze mu muhana wa mbere w'iwacu kizingo dusanga imbwa kizira ry'abantu bapfuye dusanga kizira ry'abantu twasanze hari umwana wari uri kumwe na nyirakuru twasanze iwe wo mwana n'ababyeyi be nibashobora kumva ino video nongeye kubaha pole kuko uwo mudamu n'umwana wa mukuru wanje dusanga imbwa kuko n'uwo mudamu twarazamukanye dusanga imbwa zimaze kurya umwana we navuga baramurashe aho bamurasiye ziraza ziramurya hari hasigaye gusa
kugaragaza ko imyenda yariye urumva ko byabaye ibihe biremereye icyasigaye tumaze kubona ko ibintu byagenze gutyo ntitwabonye umwanya wo gusakiza twabonye umwanya wo gushingura twarahunze twongeye kwirukira mu mashamba hirya tubona ko ibintu byakomeye nta makuru sinkubu ngo turahamagarana ku matelefone nta telefone kwari ugutekereza gusa ikintu kigiye gukurikira tudafite igisubizo hanyuma bukeye kuwa mbere Imana ikorera mu bantu buriya mu buzima bw'Imana ntidushobora kumenya uko izikora ariko twabonye ubutabazi butangaje muri byura habonetse ubutabazi n'ubu umuntu adashobora gusobanura uko ubwari buteye kubera impamvu z'ibihe hari ibyo umuntu adashaka guhita asobanura ariko twabonye ubutabazi butangaje ibi uri mu kubona byatwirwaneho abantu barimo kumvaga ngo twirwaneho twirwaneho yabaye kuva kera muri byura habaye twirwaneho habaye twirwaneho ariko kubw'amahirwe haje no kugaragara imbaraga za barwanya leta baza kutugeraho abantu batarashira ariko mu ijoro buca ari kuwa kabiri nibwo hari hateguwe no kuvuga ngo bafashe abana bose b'abahungu babashira hamwe babategurira nuko bazicwa abagore babashira ukwabo abagabo babashira ukwabo urumva hari hasigaye kuwa kabiri mu gitondo ku imodoka ziza gukora genocide kuko zari zabiteguwe yego uvuze ko hari kuwa kabiri ati abahungu kwabo abakobwa kwabo n'abagabo kwabo yego abo bantu baje kuva ngaho gute abo bantu rero baje gutabarwa no kuboko kw'Imana tutovuga ngo ni abantu baje gutabarwa mu buryo bw'ibitangaza nibyo nakubwiye ngo ubuzima bwo gutabarwa tiwomenye uko buza ariko twirwaneho yahozeho ariko nyuma yaho haje kuboneka n'ubutabazi bw'abarwanyaga iyo leta baduhurukaho abantu batarashira yego ariko ubwo abantu batabawe ico gihe twirwaneho rwose ahiri na n'ubu ahiri Imana iziho umugisha ubuzima bw'abanyamurenge bwabayeho kubera twirwaneho ubuze no icyo gihe bamaze baratabawe wenda mwahise mwerekeza mwahise muva muri byo mwerekeza ubwo ntitwahise duhunga mwahise gutura kandi ni ukuvuga ngo byura abantu bamaze gufungurwa mu gitondo abantu bose bamaze gusohoka abantu bahungiye mu bihuru bose mu mashamba twavuye mu mihana tuje mu mashamba noneho tumarayo hafi ndatekereza ko ari iyinga rirenga cyangwa ndetse amayinga abiri turi mu gihuru nta muntu uri mu muhana hanyuma nyuma y'iryo yinga nibwo haje guhuruka ingabo zari ziyobowe n'abasirikare barahuruka muri byura batabara abantu bo muri byura nza nibuka bahurutse basanga abantu bamaze gusa n'abatekereza igisubizo uko kizaboneka ariko kubw'amahirwe aho twirwaneho yari gikomeje gukora resistance ariko mu by'ukuri twaje kugira amahirwe Karemire afatwa n'ingabo za RCD ziza guhuruka muri byura ziradutabara noneho zidukura mu bihuru dusubira mu muhana turongera turatura abantu babaho ariko nyuma yaho haje kuza intambara iremereye intambara yavuye Moba icyenda n'umunani navuze intambara yacu duhunga kuko icyenda gatandatu nayo ni ndende n'ayandi mateka twafata kuko yo ntitwigeze tugira umwanya iho icyenda n'umunani twabonye ukuboko kw'Imana bitangaje kuko twe twabonye Nyangoma n'abasirikare ba leta bahaye baduhiga ariko banyura muri byura batinya kwica abantu icyenda gatandatu yari umurundi yari afite ingabo zikomeye cyane ariko icyenda n'umunani ho habayeho noneho gukorwa cya gikorwa cyo kwica abantu icyo cyarabaye kubw'amahirwe nyine Imana iraturengera
noneho turongera dusa n'abatuye 98 tuturamuhana ko abantu bari karemi bari barangije kwicwa abari rumbashi hirya no hino bose baza bicwa abari kamina abari moba hasigaye abantu bakeye muri buzura muri buzura rero turatabarwa intambara za kwiyongera yiyongereye rero yari coalition rwari ruvange rw'abasirikare baturutse Zimbabwe na Namibia na Angola bafatikanije na leta ya Kinshasa yari yowe na Kabila Muzehe batugabaho ibitero biremereye kubwa amahirwe tuza kubona abasirikare intambara baragaragaza kwimira tibyakunda umunsi ntibuka ariko ndibuka ko ari ku itariki 15 z'ukwezi kwa 8 nibwo buzura yasenyutse ubwo abantu bose bari bamaze guhunga indibihana bose baraje wa Kizingo n'umuhana wari niwo warusigaye uvuye moba uja za Kalemi bose niho abantu babuzura bari navuga ngo uwo munsi intambara irananirana nimugoroba saa 10 buzura yose ija mu ibarabara icyarimo mwese nturuzi ubu nsamvuga ngo iyo tuba twarageze amahirwe yo kubona natwe za kamera kico gihe ni ibintu umuntu wese yoreba akarira umuntu basigaye berekana abantu bahunze bikoreye bari mu mihanda buzura yose yahagurutse nimugoroba saa 10 imodoka zari zihari zari nkeya cyane zatwaye gusa abantu babasaza bake n'inkomere twari dufite zagiye ziraswa n'abage bagira twahagurukiye rimwe twataye buriya muri buzura twatakaje abasaza nta buryo twari dufite bwo kubikorera hari abasaza batakaye ku misozi tukabasigari bazima kuko nta wundi buryo twari dufite hari abakecuru twasize umubyeyi akabwira abana akababwira ngo aho kuvuga ngo munyigure dupfane nimwisigaga nta kundi kigeze mukamubwira ngo reka tugusigaha wenda biraza koroha turebe ukuntu tuza kugutora intambara ntiyongere gusubira inyuma habaye impfu muri buzura zirenze kwemera n'ubuzima abantu tuza umuntu azatekereza ku giti cyanjye niboneye nari nkiri muto andu musore niho nari ngishaka umuntu atarabona ibibazo by'intambara ukuntu biba ukibaza mu by'ukuri na mateka remere ariko yacu tugomba kuvuga kandi tunabashimira kuza kuyatubaza n'abantu bakamenya ubwo buzima bwabaye muri buzura rero umugoro umwe saa 10 twese twaje kwisanga muri buzura duhunze twahunze ari nijoro turara tugenda muri kumwe n'ingabo zibe zibaherekeje zasigaye gazo abasirikare bari basigaye twe turahunga n'abizabaherekeza ntibakomezanyije natwe bazaga inyuma gahoro gahoro ariko twaraye tugenda ijoro ryose abantu bararuha ndetse ngo tugere ahantu hamwe abantu bashaka nko kuvuga ngo bakambike bicare ngo haje kuba mukanya tubona imodoka ya gisirikare tugezeho atoya nimukomeze mugende kuko umwanzi yakomeze kudusatira kandi ko turatinya ko ashobora kuduca hirya akabinjiramo akabica twaraye tugenda ijoro ryose bwaza buca wewe ntuhazi bwaza buca ariko abaza hano mva wenda muri buzura barahazi bwakeye duhaye twinjira rukatereza rw'ahantu bita ngo ni kuri Gasenga bamwe baciye barabara ryose abandi baciye mu rukatereza tugeze no muri urwo rukatereza twahaburiye umuntu twahuye n'umwanzi nawe aturasamwo hapfamwo umugabo umwe wabasita ndagira ngo witwa Gasaba nabyo byari ibintu biremereye njyewe yari imbere yanje mbona abana kuvuga ngo dufata abana ise yari afite karabahungana yari afite abana babiri mu ntoki ahetse igikapo kongera kuba bakuraho nta mwanya wo kurira nta mwanya wo guhamba nta mwanya kurira waboneka ikintu twafashe gusa abantu barirukanse bafata abo bana ubuzima burakomeza baje kumusakiza nyuma ariko kera abandi bose twagiye nko mu masaa 2 twaje kugira amahirwe twongera guhura n'abasirikare benshi bavuye Kalemi batabaye ubwo bagumye kubwira abantu ngo nibasubire inyuma b'abagabo ngo baje gufata inka bareke kuzita ku misozi urumvaga twari twahunze nta kintu na kimwe duhungaye ariko abandi bose
twahise duhunga abagabo cyage baremye basubira gufata inka abantu bagiye bitoramo bake bake mu muhana abantu bamwe bagasubirayo bakaja gukurikirana ikibazo cinga ariko abandi twahise dukomeza turaza tuje ahantu bita ngo ni kuri gasenga abari ho twese dukambika kuri gasenga twahamaze kinga sinza nibuka igihe ariko twamaze niba atari yinga ni hafa mayinga abiri ariko gico gihe twe twagendaga gutyo tukagenda imana yavuze imana ikavuga ngo nimushigira ngo muhagarare muhamare iminsi nzobabwira igihe muzovira hano twakambika dutegereje kandi ko imana ivuga nta yindi communication twari dufite twe twagendanye n'imana nka kwa kundi Israheli bakaza bavuga inkingi kwa kundi ngo yabajaga imbere nuko niko natwe twagendaga tumeze bakatubwira ngo hatugeze muhagarare imana yavuze ngo tubanze dutinde ha cyage twatinze tukaza kumenya amakuru kumwanzi yaturutse imbere kudutega akadutegereza akatubura yatubura guko nta makuru tuzi abasenga bakavuga ngo imana yavuze ngo uyu munsi duhaguruke tugende tukagenda tugera ahantu twagombaga guca undi ibarabara ryose n'urukatirize ngo tuwashike kandi abantu bahagira confusion niki turi bukore turanyura ibarabara turanyura urukatiriza abantu baraharara ariko ngo haje kuba nijoro abantu baravuga ngo imana yavuze ngo tunyure urukatiriza igihe bagihaye abantu bavuga ngo se biragenda gute tuza kubona abasirikare bari baje nabo batabaye banyuze ibarabara bagwa muri ambushi bararaswa batugeraho baratugera toya umuhanda ibarabara ryose ririmo umwanzi nimucemo muce hano bwarakeye turakomeza ducurukatiriza nza nibuka ni ibintu bitangaje cyane hari umupapa n'amahirwe make abo bana ntibabaye tuhaye duhunga ubwo mu gitondo kandi duciye urukatiriza yarahabyariye mudamu we yarahabyariye abana b'impanga bamuhasha ariko kubw'amahirwe make abo bana naje kumenya amakuru ko bataje guhirwa no kubaho rero mu by'ukuri usibye Imana yadutabaye ikadukura muri byura nta kindi kintu n'abasirikare baje hakoreshejwe ukuboko kw'Imana twavuye gaho twinjiye rukatiza bita ngo ni kwa Gaharare turakomeza ngo tuje gutibuka ahantu bita ngo ni muri Koke ab'inkaga basubiyeyo kuzana inka abona abandi bahaye bagenda aduyi wari waduteze mu ibarabara aratubura amenya amakuru ko twaciye rukatiriza aza kudutegera ahantu bita ngo ni muri Koke kubw'amahirwe bahahurira n'abasirikare bararwana tuca inzira zigoye ariko tuza kwinjira Kalemi nguko uko twahurutse Kalemi muri make yatuva muri byura yari inzira y'umusaraba ariko twabashije kuyinyuramo bajya kuzana inka barazizanye babagezeho yego ariko baje kudusanga tumaze kugera Kalemi nuvuga ngo ba basirikare badutabaye duhuye nabo baje aduye nawe yaje kudutega muri Koke bamaze kumwegura basa n'abazamutse baza guhura n'abinka nka nazo zaje kwinjira Kalemi nkanyuma ariko tugeze Kalemi naho turongera tubahurira n'ibibazo ibibazo bikomeye cyane twageze Kalemi mu gitondo kare kuko twari twaraye aho umujyi wa Kalemi utangirira tuyinjiramo mu gitondo ntibyari byoroshe ngo tumare baduhitiza twese ahantu bidaboni muri kamare donc yari kaya gisirikare hari inzu zabo abariho duhitira abariho tuba nuko twahamaze igihe gitoya simpande ko ndatekereza ko ari nk'iminsi ibiri cyangwa itatu aduyi ahita atera noneho aturutse Tanzania akanyura mu mazi akanyura muri Tanganyika iyo uri Kalemi ubureba Tanzania ahantu bita Kigoma hakurya ahita bazana amabato yazaza akaza kurasa gushaka ngo barasire mu mazi abandi baturuka imusozi badukorere nanone ya wa mugambi wa jenoside aho ngaho naho twabonye ukuboko kw'Imana tubona ya mabato arwanye n'abasirikare niyo ntambara nabonye
imeze nka film ishimije kubona intambara yo mu mazi nibwo bwa mbere umuntu yarayibonye mwari bona live guke live nta giti gihaba nta kwikinga arubuza ati mwabanaga intambara live yo mu mazi kandi iyo ntambara yaberaga mu mazi niyo nzira twari dufite gari kunyura tuja uvira tekereza ko mu mazi hazabera intambara kandi abantu bagomba kunyura muri amazi kandi muri Tanganyika ni mu mazi nta giti ngo abantu kandi barongera vikingeho ariko kubwa amahirwe ya nyagasani nza mvuga ko kubaho muri bizuna no kuvaho byose byari muri gahunda y'Imana twagiriwe amahirwe tubona ico naco baraceguye bukeye abantu bahise bajya muri bato ariko kujya muri bato byagoye abantu bwinshi cyane kuko ndabyibuka byasabye ko buri muryango utanga abantu bato ya mbere buri muryango wose waza utanga abantu nka babiri kugira ngo batestinge inzira ariko hari ama bato y'intambara arabafasha baragenda tuza kumenya amakuru ko bambutse kandi kibazo kuko inzira yo mu mazi yahise ikira nguko uko abantu batangiye kuva muri byura baja uvira ariko inka zose ziguma ikaleb kandi twaragombaga kuzambukanya wenda abantu batabibonye nibitangaza buriyo ziko twacishije inka mu mazi ndabyumva cyane uzumva buriyo twe twabonye aho inka zinjira muri bato mu kintu bita muri barge batika gikurura tukinjiza mu inka ndakeka ko zari hagati ya 250 na 250 barge imwe yashobora gutwara inka 200 na 250 igakurura inka zikambuka twebwe twaciye mu nyanja icikamo kabiri twambukana n'inka zacu mu by'ukuri Imana n'ubu ari ibintu byinshi umuntu yakagombye kuba dusenga nk'uko bavuga ngo Imana ya Israel tukavuga ngo Imana y'Abisirayeli kuko twabonye ukuboko kw'Imana mu buryo butangaje inka zarambutse abantu barambutse ngo kuko twahunze ngo kuko twahutse uvira ngo kuko twaje gutura uvira ni ibihe bikomeye twabayemo umuntu adashobora gusobanura ariko ibyo byose ubwo buzima bwose bwatunze byura byura yabayeho iba mu buryo bw'amasezerano ni ibintu umuntu yategura nkababwira ukuntu Imana yagiye ivugana n'abantu ni ukuvuga ngo nta kintu cyabaye muri byura nta ntambara tuja guhunga sinabibabwiye njyewe niboneye umusaza yarapfuye ngo nibigara rugaraba wabadahurwa yaravuye ino mu Rwanda araza ahuruka muri byura iwacu kizingo yicara ku gatorero abagabo baramubaza ati tubwire uko Imana yakubwiye ese igihe cyo kuba muri byura cyangwa cyo kuhava ni iki gihe rugaraba aravuga ngo njewe Imana yambwiye ndi mu Rwanda irambwira ngo igihe cyo kuva muri byura carageze mwitegure isahanisa nanjye naje gutwara inka zanjye ngo zigurishe urumbashi kandi nawe niyo yaguye urebe ko umuntu azabona ibihe ariko akananirwa nawe kubona ibyiwe nawe yaje kugwa irumbashi icyo gihe cyose hari undi musaza yarapfuye hano mu Rwanda ngo nibutunira ngo bagiye gusenga bagiraga abantu bakazasengera umwaka uko utashe ngo ni kuri muganje bagerayo gusenga noneho ubwa nyuma Imana irababwira ngo uyu ubumuje ngo nibwo bwa nyuma ntimuzongera gusengera kuri uyu musozi irababwira ngo batore ngo amabuye niba ari 12 sikicibuka neza ngo ariko igende ibabwira ahantu bazagenda bashira buri buye ariko ibuye rya nyuma irababwira ngo muzaribike ngo muzarisubize mu minembwe ngo iki ni ikimenyetso ko nabanye nabo narinze abantu b'abanyamurenge muri byura nije wabajanyeyo ni nanje ubacuye ndabagaruka ngo iki kizaza kibabera ikimenyetso ko nabajyanye ndogera ndabagaruka urumva ko ubuzima bwo muri byura nka 80% yaramasengesha tunashimira nitugira amahirwe niba hari abagihari abayumbe babayeho ico gihe mu by'ukuri ariko tunashimira bizaze no muri rekomandasiyo umuntu yavuga kimwe cyakomeje ibyo byose no kumva ibintu kimwe no gupfa doke
guhuza umutima abantu bagahuza gahunda zaba abantu bakumva ikibazo ko kibareba bose tibaje mu gucikamo ibice buzafasha abanyabuzura kurokoka bose iyo ducikamo ibice muzantekereza ko nta numwe warakize ese nkawe urebye mu mboni zawe uvuze ko mwari mufite umwe mbere usumbu abanyamurenge baracyasenyera umugozi umwe mu mboni zawe ubona gute Çeni kibazo kibazo gikomeye cyane bo ibibazo biri hubu umuntu ntiyavuga ngo abantu baracahujije cyangwa ntibahujije ariko ku bwanje uzambona ko abanyamurenge bagihujije harimo abantu ku nyungu zabo za politiki ariko ikibazo cy'umunyamurenge kiracyari kimwe nge zambona n'ubu nyine abanyamurenge umuntu yobigiramo inyungu ze ti kubera icyo ashaka ariko kuko twese tucishwa kimwe tugahigwa kimwe ikibazo cy'abanyamurenge mbona tutaragira amaca kubiri yatuma tumu yari yarenga ngo tuvuge ngo ibintu zarenza amazi ariko ibintu bitangira rigahura bigakura bishobora gutangirira ku kantu gatoya ejo bikazamuka mu byukuri bibaye byiza abantu bakomeza ubumwe ya rero tugana ku musozo ngira ngo utubwiyuze ngo muri byo ntago tubiye ikintu mwageze muri Sedikivu mu gukomeza kubaho naho mwerekere inyuma yago ngira ngo akwikiye inyabika cyacu filime we ipepate ya kabira za kugira ngo bamenye ko mwaje ku mubaye ubu ngubu ndetse n'abantu bishaho bagiye bajye siko bimeze ni amakuru maremare kuko tuzagenda dukomerezaho kubera ko hari n'ayandi ubuzima bwo kuba muri byuru bwabo tarigera ntangira kubabwira nakeneye kubabwira gusa nka faze ya kabiri yo guhunga buriya abantu bapfuye mu gatumba abenshi nabavuye muri yego abantu batuye muri plane bahunze bwa mbere baja mu nkambi z'u Burundi abenshi n'abanyabyuru buriya ruguru bagitekanye muri plane kubwegera na Mutarura bari bafite mayimayi irenze ari intambara zihora zibagabwaho buri munsi uvuga ngo ibo ndatekereza ko abanyabyuru kuva duhunze tuvuye muri byuru njewe nahise mba kubwegera nti twongeye kugira amahoro ahagije gusa twari mu gice kirimo abasirikare bakarwana ariko twagiye duhura n'ibihe by'intambara mu bindi biganiro tuzagenda tubivuga kandi abantu bagiye bamwe ico gihe twahurutse uvira barazamuka bajya ruguru abandi baguma uvira abandi baguma muri plane yose abandi baratabanyika bamwe baje Burundi abandi baje mu Rwanda ariko abenshi barazamutse abandi baguma uvira abenshi baje kuguma ku mutarune no kubwegera ari naho nanje nabaye yego reka rero tugushimire ku kiganiro duhaye cyangwa se n'umwanya duhaye ariko rero ntabwo twasoza tutakubarije ubuzima bwawe busanzwe ukiri mutoya cyangwa se ugeza n'ubu ngubu siko twaza dusanzwe yego ku giti cyane njyewe nganire mu buzima bwanjye nkunda ibintu byo kwidagadura nkunda ibintu byo bivuga butumwa aho maze kubera umuntu ukuze ariko nkunda n'ubwoko numva mbukunda kandi nina nuzanumva wese mu byukuri ico nifuriza ubwoko bwacu ni ukubumwe naho mu bwana bwacu kabandi twarakinye twabayeho kimwe n'abandi bana ugaho tumaze kuba abantu bamaze gukura ukiri umwana na kaga gatendo waba warakoze n'ubu zashyira kuvuga ati kano gatendo umuti nzakibuka naje ariko karikanishe nigeze turi muri byuru ikizingo nigeze kuja ahantu bubatse inzu ya rukarakara muri zura twagiraga amatafari ndetse bari batangiye no kubaka inzu z'amatafari atwitse n'amabati ariko umuntu yubaka inzu kandi yari iwacu
ayubaka nabi ngo amare kubibaka nabi ntiyakoresheje nifu arayihengeka akazayishiga akazayitega ibiti ngo igororoka itagwa none nkiri muto ndahagera ndavuga ngo reka nkureho uzabite ndebe ko yanzuru igwa nari mutoya ariko igisika cyose cyaraguye kirandenga sigarira ku kantu gatoya kageze ku idirisha abantu bari ruguru baje biruka bose ko napfuye ariko ngira amahirwe nzamzibuka nanje nkavuga nti byatewe no gukubagana buri muntu akiri muto hari utuntu yagiye akora ako kantu nzakivuka ko nagakosa ubuze ko ukunda ivuga butumwa ndetse ari n'umuri mukora ngira ngo ese umunsi wa mbere wakerega kiza urawibuka byagenze kugira ngo wumve ko ugomba kuva mu byo wari urimo ni ibintu bitangaje ngewe tumaze guhuruka naje ntazanywa inzoga nakuriye mu nzu y'ababyeyi basenga data yari umunyamasengesho ukomeye cyane w'umuhanuzi uzwi muri byura mama yari umumamusenga wakuriye abandi badamu ndetse iwacu mu rugo mwacu nijeje nyine wanyweye ku nzoga abandi ntibigeze banazipima ariko twavuye muri byura ntanywa inzoga ngeze kubwegera nzakugira urugomo kimwe n'abandi tunywa inzoga nza kunywa inzoga ngera ku rwego rwo kumva ko nabaye umusinzi nzanibuka nanjye bikantangaza n'ubu nzanibuka ko naziretse nari nabo twabanye baza bambwira ngo ya none nanywoye inzoga ngera ku rwego rw'aho turara mu kabari twanywoye inzoga kubwegera ndataha nyoberwaho ntashe ngera ku nzu y'umuvandimwe arambwira nijoro ati byagenze gute tuko ndashaka iwanje nahabuze ariko bukeye nza gukizwa ukuntu nakijijwe nabyo nibitangaza naragiye mbwira umupasiteri ndatekereza ko ni umugabo bita ngo ni Gatware ni umwega ubu ari mu Bwongereza wenda Imana iyi videwo nigira amahirwe ikamushikira ndamushimiye cyane yahari ko yamfashije na icyo gihe bakoranaga na Muzee Kimete w'abadahurwa uyu nguyu noneho baravuga ngo batenga abantu bose barimo kunywa inzoga bagasinda kandi twabaga muri korari noneho ngo habe nijoro ntekereza ukuntu bari buntenge mpita nja yo kumureba mugisha inama uwo pasiteri muri Gatware ndamubwira nti ni mu ntenga ti mu by'ukuri muzaba mu mpemukiye sinzoba nkigarutse wenda mu rusengero vuba ariko icyiza mbabarira nti mu ntenge njyewe nje gusaba imbabazi kandi sinje gukizwa ariko njyewe ndihagaritse ndava mu ikorari sinzongera no kunywa ifunguro ryera sinzongera no gukora ibintu byose kuko icyo gihe nacurangaho na kitari ariko ubimbabarire ariko ntuntenge arambwira ati ubwo bikuzanye ndabyemeye yaje ku mu gitondo batenze abandi nge ndasigara ndetse abantu batangira kuvuza induru ati ni gute batenga barunaka nganire we agasigara ariko yarabyihanganiye bukeye nja gukizwa nari ndyamye iwanje ari saa tanu z'ijoro kandi uwo munsi sinari nasinze haza abahungu bigaga ibutare hari bibiri hari mu bihumbi bibiri ndagira ngo icyenda n'icyenda bibiri ibihumbi bibiri gutyo sinza nibuka ariko hari mu bihumbi bibiri neza haza abahungu bigaga ibutare bagombaga kuzamuka baja ruguru barara kubwegera bahakorera igitaramo munsi y'iwanje noneho cya gitaramo mbura ibitotsi barasenga noneho ngo magutekereza ukuntu abantu biga kaminuza y'Ibutare cyo gihe kaminuza y'Ibutare yari igezweho kumva ngo umuntu yiga Ibutare byari biteye ubwoba nibaza ukuntu abo bantu barimo basenga kandi biga Ibutare njyewe uko irimo wiga segonderi ntarayisoza nabaye umusinzi mbura ibitotsi ngo haje kugeza saa sita mbwira umudamu ngiye kwireka narabuze ubusemu wanje ndamanuka ndagenda ndakomanga
ndinjira ngo baje kunkingurira umuntu umwe aravuga ngo se ndukomanza ngo bakingure bamavuga ngo nganire yasinze nibakinge twese nasinze bamwe baje impaka ati mukingure abandi atoye numureke yasinze wari umusinze w'umudugudu nari umusinze ariko niyo nasindaga gutyo sinasindaga ku manywa twakundaga gusinda umugoroba twari tugifurodaga ariko nanone umuhano wese uzi ariko gatukijaga mu ikanisa tukagira nk'ibyo ya muri make naho nakirijwe naje kwinjira bambaza ico shaka babwira makuru ko nabuze bitotsi kandi numva nkeneye gukizwa naje kugirwa amahirwe baranemerera ndihana ndakizwa naje gukizwa burundu naje gukizwa nyuma nongeye kugwaho naho ndongera nsa nubwiye kandi kunywa inzoga ko mu 2008 kugeza we 2008 cyangwa na 9 2010 2011 naho natangiye kandi gusa nubwiza urugomo rwo kunywa inzoga ariko kubwa amahirwe nabyo nza kubireka ngirwa amahirwe nzambwira abantu ngo gukizwa na amahirwe y'Imana umuntu agirirwa bikakuzaho kumva iyo inspirasiraje ariko nawe ukabigiramo ubushake nguko uko nakijijwe hanyuma ubu nza guhabwa imirimo mu itorero yivuga butumwa nta kindi ndumuvuga butumwa bisanzwe tubona ku musozi yego niki mu rugendo rw'agakiza cyangwa se rw'ivuga butumwa niki ubona cyakugufi ari mpamvu yatumva ku Mana ko uraguye kuhagaze ngo kubona ntacu sina nagitekerezaho wenda ngo mfate umwanya wo gutekereza ngo ikico ngusha oyaye ntacu kuko ibyari kungusha byose nabigezemo byose bishoboka ikintu ntagerageje cyose cyo kunywa no kugira gute ni urumogi sinanywe urumogi ariko amatabi ibindi byose nabiciyemo ubwo rero nabivuyemo ndabizi nza ntekereza ko nta kindi coba kikibinjanyemo nta buryohe bwabyo bwose narusobongeye ico nagaye nakivuyemo narakiretse aya katugushimire murakoze cyane shuti bakunzi banyabeke iwacu filime na dusore ikiganiro ariko ngira ngo tuzakurikira pati ya kabiri dushimira mutumirwa wabanye natwe tunashimira buri wese wakoze like comment na share na subscribe ku channel yacu ndetse ibindi biganiro nakagaruka twebwe ntabwo dusoza ahubwo turacumbitse ngende na retone maramuka ibisanzwe asa nabisa cyao cyao imana ikomeze barinde naho utaha narakoze cyane.